aruwaza nkimodoka giye kumwambara gaparika naba ariko ntacyo mu bikarito arakwepa jenga shana twahembewe kuguhitana usitanga tukamate mshahara wetu hatutawezi kurudi nyuma tagusubira inyuma hatuwezi kurudi nyuma parika hakuno tayari Xiaoyu wabyisabiye acha nikuonesha kile kururusasu kureba neza imbere ye hari ikindi kimodoka kimeze nka amadina n'akana kikoreye machine gun hejuru niyo Xiaoyu yicayemo arara dore imodoka ku kamodoka dore ukwireje dore ukandi kareshye kirekura amasasu uru n'urwatibare atera rivansi barasunika gahwanya n'urukuta amaguru ahinamirana ayiwe gitsindamo indani ujya hapa ntacyo nicyumva gifite akuma shaka kumubagana urusore kibagaho gato mu gituza bose bumva nabi fata ijosi sinkurekura tayari kamwizingaho tayari Xiao nakava kwizima ikigabo kirakomeye Vice Ultimate Code Sankala the Premier arangije baturubaho kagabo kagabo ni nyume koma mu ijosi kiramwubikira ubita umutwe ku cyuma bokora parika nabi maze ndore mugabo kubera uburibwe agenda arahinduka uri wowe ubuzima nta n'agaciro bufite ntabwo ari ingenzi kambisoze kivayo kumbe yahindutse ndarwana nk'uwiyahura ngwino kirahaguruka kiritunatuna box bikanu birahindukira ayiwe zana yewe gisasu paka hakuno habuze gato mwana nta kibazo dufitanye turapfamula sociale mulere apfe biceri avayo Xiaoyu konzi kudacoma ijisho byagenze bite nta kibazo 25年前 myaka 20 ishize 被带到 X 公司 umwana wajyanye muri X Corporation 他身上 yari generation ya mbere 一袋幽灵芯片 yari afitemo icyitwa ghost chip muri we 后来 nyuma 他成为最精英的特工 yabaye umu agent ukomeye muri X Corporation 我一直盼望 yarebaga hazaza imbere 有机会可以再见到他
byiza kongera kumubona n'uyu babanje gupimiraho mbere na mbere. 那只是一个故事。 ibyo ni inkuru. hari bigomba kubanza gukemurwa kugira ngo ngaruke mu gihugu cyanjye nkunda, kuko nge nago nahunze igihugu, nahunze agatsiko nkuko nabyanditse. U Rwanda ndarukunda, nzaruvuga. Nge ndifura cyane u Rwanda ni igihugu cyanjye. U Rwanda ndarukunda, u Rwanda rwarantoje, u Rwanda narukuriyemo, u Rwanda ndarukorera, data ararukorera, mama ararubyarira, araruhekera. I'm a big energy, maximum respect. I love you so much, and I owe you, man. I owe you something. Mbagomba ikintu kabisa, mbagomba ikintu cya danger. Niyo mpamvu buri gihe ikintu cyose nzajya nkora, nzajya mbanza me shout out aba big energy, kuko aba big energy ntago ari abantu nziranye nabo, umva, ntago ari abantu nabwiye ngo muhaguruke ngo ndabazi ngo tura oya. Ubu ni turashinga group ya WhatsApp, ariko rwose biri mu maguru mashya. Muyobozi dukunda twubaha, ntago big energy turagatsiko pe, nukuri. Nasabye imbabazi abanyarwanda n'igihugu cyanjye ku magambo yose numvikanyeho navuze mabi, kandi mwarambabare narabibonye. Rero muyobozi ntabwo big energy aragatsiko. Niba ari n'ukuntu byagenda, nukuri mwazadufasha kugira ngo abanyarwanda bareke gukomeza kwishyiramo, cyangwa se bamwe mu bubaha speech zanyu bareke kujya gukomeza kwishyiramo ko big energy aragatsiko. Big energy ni abafana banjye, ni abantu bakunda ibikorwa byanjye. Abanyamakuru reka mbisabira akantu kamwe konyine, dukora ibintu bihindura societe nk'abakorera imiryango yabo. nk'ubikorera iwanyu mu rugo. Niba ugiye gukora n'ikiganiro, wumva ko icyo kiganiro wanagikora kuri papa wawe. Nicyo kintu nabwiyaga mu kintu kirakomeye. Tujye dutekereza witonze, cyangwa kuri mama wawe. Nawe ubyishyireho. Ubyishyireho. Vuga ati ko ngiye gukoresha ikiganiro, Junior akaba agiye kuvuga kuri Sabe n'ububi bwa Sabe. Ubu ngubu uyu ngari grand frère ntakimukoresha. Cyangwa yari kuvuga kuri mama wawe. Big energy, get to youth. Caribbean, get to youth, big energy, stand up.